Hari impamvu ikomeye tugomba kumva ijambo ryahindura ubuzima buri munsi. Impamvu nuko burya akanyabugabo kwigirira icyizere. Kwiremamo imbaraga cyangwa se guterwa imbaraga n'ibindi bijyana nabyo. Nabwiye ko bimeze nko kwiyuhagira. Iyo agaritse kubikora cyangwa kubikorerwa utangira kunuka. Tugomba gora twiyuhagira buri munsi kugira ngo tutanuka. Ijambo ryahindura ubuzima tugomba kuryumva buri munsi kubera ko bidutera imbaraga bimeze nko kwiyuhagira. Iyo agaritse kubyumva uhita utangira kunuka. Tugomba kumva ubutumwa bwiza buri munsi kubera ko twibagirwa buri munsi. Uyu munsi ugiye kuvuga kuri Christopher Colomb. Uyu ni umushakashatsi w'Umutaliyani. Azwi cyane nk'inzobere mu ngendo zo mu mazi no ku butaka. Abifashijwemo n'ubwami Gatolika bwo muri Espagne. Yarangije ingendo enye zambuka inyanja ya Atlantika. Amerika buri mwaka ku itariki 10 Ugushyingo yizihiza umunsi bita Columbus Day. Ni isabukuru bizihiza ku itariki ya 12 z'ukwa 10 umwaka w'1492 ubwo Umutaliyani Christopher Colomb yakandagiraga ku butaka bw'umugabane wa Amerika. Bivuga ko Koro yavumbuye Amerika nyamara we mu rugendo rwe rwa kane yakoreye kuri ubu butaka. Ubwo ni hagati y'umwaka w'1492 n'1502. Yavuga ko Amerika ari igice cy'Uburayi bw'iburengerazuba. Mu byateye uyu mugabo kutiyumvisha vuba ko ari uwundi mugabane agezeho. Nuko yasanze hari abantu bahatuye n'ubwo bari bake ariko bari bahari. Buri wese yakwibaza rero igihe abo bantu bahaturiye ndetse n'ahantu baje baturuka. Niyo mpamvu hari abashakashatsi benshi babyibajijeho harimo nka Michael Bawaya n'umwanditsi ukomeye yigeze kwandika ko aba bantu bashobora kuba baravuye muri Aziya mu myaka 1500 mbere y'uko uyu mushakashatsi ahagera. Nyuma ariko hari umugabo witwa Amerigo Vespucci na bagenzi be nabo basuye Amerika bayikoraho ubushakashatsi bwimbitse baza kubona ko atari igice cy'Uburayi nk'uko Koro yari yabivuze. Ahubwo mu ibaruwa Vespucci yanditse yavuga ko havumbuwe indi si nshya kandi avuga ko uyu mugabane ukwiye kwitwa Amerika. Amerika bifitanye isano n'izina rye Amerigo. Mu by'ukuri uyu mugabane wavumbuye na Koro ariko ntabwo yigeze amenya ko ari ubutaka butari buzwi agezeho. Yasobanuwe n'uyu nguyu witwa Amerigo ndetse n'abanyaportugali barimo Cabral na Koro. Baragiye bazenguruka Amerika yose basanga nta nihuriye n'Uburayi. Izina Amerika kandi ryemejwe n'umudage Martin Muller umwaka w'1577 agendeye ku ibaruwa Amerigo Vespucci yanditse ubwo yakoraga urugendo rwe rwa kane muri Amerika umwaka w'1497 n'1498. Bwa mbere mu mateka Amerika yagaragaye ku ikarita y'isi mwaka w'1577 ikaba yarashyizweho n'uyu mudage Martin Muller ndetse mugenzi we Matthias Lingman ukomoka mu gihugu cya Alsatian nawe yaramufashe kugira ngo Amerika ishyirwe ku ikarita y'isi. Nubwo bimeze gutyo perezida wa Turukiya Recep Tayyip yatangaje ko umugabane wa Amerika wavumbuwe n'abayisilamu mu kinyejana cya 12 hafi ibisekuru bitatu mbere y'uko Christophe Colomb akandagiza ibirenge bye. Mu nama yahuje abayobozi b'idini ya Islam bo muri Amerika y'Amajyepfo Perezida Erdogan yavuze ko atari Christophe Colomb wavumbuye Amerika ahubwo ari abayisilamu bayivumbuye mu mwaka w'1778. Ibitabo byinshi by'amateka bivuga ko Colomb yakandagije ibirenge bye ku mugabane wa Amerika mu mwaka w'1492 ubwo yageragezaga gushakisha inzira y'amazi igana mu Buhinde anyuze mu bwato. Vuba aha bamwe mu bahanga b'idini ya Isilamu bemeje ko abayisilamu babaye muri Amerika mbere yo kuvumburwa nubwo nta kimenyetso cy'amateka kibigaragaza. Gushidikanya ni kwinshi kuri Christophe Colomb. No mu bihe bishize ikibumbano cya Colomb cyarasenyu. Ikibumbano cya Christophe Colomb cyaramanuwe hariya muri Mexique
nyuma yuko abaranira uburenganzira bw'abasanga ubutaka muri icyo gihugu bavuze ko bazakirimburana no musingi wacu. Ikibumbano cya Koro cyasimbujwe ikijyanye n'amateka y'igihugu kizwi ku izina rya Young Woman of Amajak, n'icyo umugore w'umusango wa butaka. Siho gusa kuko hari n'abaturage benshi bamaganye ibibumbano bya Christopher Koro ku butaka bwa Amerika, ku buryo hari n'ibyo bagiye bakuraho byari biri mu bice bitandukanye byo muri Amerika y'Amajyepfo ndetse no muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Christopher Koro ashinjwa ko yateye inkunga cyangwa se yagize uruhare mu cyo nakwita ngo kwigarurira ubutaka bw'abakurambere cyangwa se bw'abasanga butaka bahariya muri Amerika. Kubera ko Christopher Koro ashinjwa kuba atewe inkunga n'ubwami bwa Espagne, bwamuteye inkunga kugira ngo atangire ingendo zo mu bwato mu mezi y'ikinyejana cya 15 zari zigamije gushaka ubutaka bushya bwo kwigarurira hanze y'umugabane w'u Burayi. Benshi rero bamufata nk'ikimenyetso cy'ikandamizwa n'ubukoloni, kubera ko kugera ku butaka bwa Amerika kwe niko kwakinguriye imiryango insinzi y'abanya Espagne, bakabasha kwambura ubutaka abo bari bahasanze babasangwa butaka. Niyo mpamvu ku munsi uzirikanwa ho Koro, bamwe mu baturage bafata nk'urwibutso n'ubutwari bw'abasangwa butaka bagerageje kurwana ku butaka bwabo ngo butigarurirwa n'abanyaburayi beretswe inzira na Christopher Koro. Umunsi bawukoramo ibikorwa byo kunamira abagore babasangwa butaka, kubera ko aribo bahutajwe cyane mu gihe na nyuma y'ubukoloni. Koro rero avugaho ibintu byinshi ariko amateka ye ashidikanywaho, gusa byinshi umunende azabigarukaho mu bindi bice mu bijyanye n'amateka. Munyemerere uyu munsi nitse cyane kuri amwe mu magambo yagiye avugwa na Christopher Koro, cyane ko ari ryo ijambo ryahindura ubuzima rigamije. Hari rero amwe mu magambo y'inkomezi yagiye avugwa n'uyu mugabo, nawe ushobora kugira ayo kuramo yakubera akabando k'iminsi. Uyu mugabo yigeze kuvuga ngo ubuzima burenze uko ubutekereza. Nitwe dushyira imbibi ku ntekerezo zacu, ubishatse warema. Ibi koko ni ukuri, kubera ko n'abahanga mu by'imitekerereze ya muntu bemeza ko mu bahanga bose babayeho bavumbuye ibyo bamwe tubona nk'ibitangaza, nta n'umwe wigeze ashobora kubyaza umusaruro ubwenge bwe Imana yamuhaye ngo ageze byibuze kuri 20%. Abashakashatsi basuzumye ibyo umuntu yakora akoresheje hejuru ya 20% by'ubwenge Imana yamuhaye, bemeza ko aramutse abishoboye yaba afite ubushobozi bwo gukora ibintu bihambaye cyane. Impamvu ikintu cyose umuntu abasha gutekereza burya no kugikora birashoboka, ariko ntabwo dukoresha ubwenge bwacu Imana yaduhaye ku rugero rwo hejuru. Bamwe nubwo bavuga 20%, hari abavuga 10%. Nta muntu umwe urarenza 10% byo gukoresha ubwenge bwe, ubushobozi bw'ubwenge bwe. Abandi bakavuga 20%, gusa ubwo ni hagati y'icumi na 20%. Harimo n'abakabye bakavuga ko tutararenza 3%. Birumvikana biracyakorwaho ubushakashatsi. Koro yavuze ijambo rikomeye ngo ntushobora kwambuka inyanja keretse ufite ubutwari bwo kutabona inkombe, bwo kutareba hakurya ku nkombe. Ubishyize no mu buzima busanzwe, ntushobora guhangana n'ibibazo udafite ubutwari bwo kwirengagiza imvune uzahura nazo. Ntushobora kugera ku ntsinzi mu gihe udafite ubutwari bwo kwirengagiza imvune. Uyu mugabo yaravuze ngo zahabu ni ubutunzi, kandi uyifite akora ibyo yifuza byose kuri iyi si. Aranavuga ngo dukurikije urumuri rw'izuba twavuye mu isi ya kera, ibihe byarahindutse. Aranavuga ngo ubutunzi si bwo bukugira umukire, ahubwo butuma uhuga kurushaho. Uko ugira amafaranga menshi niko uhuga kurushaho. Ku ubutunzi bwiyongera niko kubona umwanya wo kwitaho ubwawe bigabanuka, niko kubonera umwanya abantu n'ibintu ukunda bigabanuka. Muri make umuntu agera ku gasongero k'ubukire, ubukire butakibasha kumunezeza, kubera kuko abutunga kurushaho niko ahuga kurushaho. Yaravuze ngo hamwe na zahabu umuntu ashobora gukora buri kintu cyose. Yemeraga zahabu cyane, bigeze kuvuga ngo zahabu ngo ishobora no gutuma umuntu yohereza roho ye muri paradizo. Yitwa Christopher Koro. Koro yaravuze ngo nta muntu ukwiriye gutinya gukora umurimo wari wose,
ari navuga ngo Imana ihinsinzi abakurikira inzira yayo hejuru y'ibidashoboka no muri bidashoboka ukiringira Imana. Uyu mugabo aravuze ngo biroroshye kuvumbura ibishya uhereye ku byundi yavumbuye mbere. Muri make igira ku bandi wigire ku byo bakoze ntubigane ahubwo bihereho uvumbura ibirenze ku byo bakoze. Yaravuze ngo nagiye mu nyanja kuva nyiri muto cyane kandi nakomeje kubaho mu buzima bw'inyanja kugeza n'ubu. Ahantu hose mbonye umuntu afashe ubwato mita njyana nawe. Uwo ni wo muhamagaro wanjye. Ni byiza kumenya umuhamagaro wawe. Nubwo yakundaga ingendo ariko yagiriye abantu inama ikomeye mbere yo kuguru kujya gushakira kure. Jya ubanza urebe niba warabyaje amahirwe yose ashoboka iwanyu. Ushobora kuba ingona mu mahanga mu gihe no kuba umunyorogoti wanyu byakunaniye. Utarabaye umuserebanyi wawe biragoye ko yaba ingona imahanga iw'abandi. Mbere yo kuguruka ugiye gushaka iyo bwezi ujye ubanza ugenzure neza kudasize imirima yezi wanyu ukajya kuyishakira hitari. Nka bya bindi by'uko burya amahirwe aba ari hafi yacu aho dutuye ariko urarenga ukajya kuyahigira ahatari. Ndi bavuga ngo usiga umugeni wa bugufi ukajya kuraruza icyomanzi ikantarange. Ubwatsi butoshye uzabubona gusa aho wavomereye. Mbere yo kujya kubushakira kure rero banza urebe niba n'ubukwegereye warabuvomereye mu buryo bwuzuye. Niba warabuvomereye bukanga gutoha aho ho niba ushobora gutekereza kujya gushakira ahandi. Ntabwo ushobora kuba ingona ahandi mu gihe no kuba umuserebanyi wanyu byakunaniye. Iri ni ijambo rikomeye cyane rya Christophe Colomb. Uyu mugabo aravuze ngo iteka ryose nshimira Imana mu bibaho byose byaba byiza n'ibibi. Ujye wibuka gushimira Imana kubera ko byose biba biri mu mugambi wayo. Mu magambo yose Christophe Colomb yavuze mu nyemerere nyasoreze kuri iri yaravuze ngo iyo wabashe kuba munini kurusha imbogamizi n'ibisitazi tangira rwose wishime kubera ko insinzi iragutegereje. Iyo wabashije kuba munini kurusha imbogamizi n'ibisitazi nibwo uba uri mu nzira ikuganisha ku nsinzi. Aya ni amagambo meza cyane yavuzwe n'icyamamare Christophe Colomb. Ijambo ryagucitse reka duhure kuri YouTube channel -TV yenda ukore subscribe tete tubona buri munsi mu ijambo ryahindura ubuzima. Ushobora no kunkurikirana ku mbuga nkoranyambaga Instagram na Twitter aho sinitwa dashimaga 250.